Hello there guys, nongeye kugusuhuza nka YouTube channel Jhima. So guys, ngarutse kukwereka trick cyangwa se akantu kameze neza fresh cyangwa se agakode kameze neza fresh, agakode E1 uzajya wifashisha kuri buri gatushi yariyo yose. Ubutaha naberetse kode ariko ntabwo ikora kuri buri telefone ibonetse yose ya gatushe. Noneho ubu ngubu ngiye kubereka izajya ikora hose cyangwa se uzajya wifashisha nta kiguzi bigusabye. Ubu ngubu ngaba DJ ngo ntimwarya amafaranga ngo yo kudafomata za gatushe ngo zirabagora cyane cyangwa se zikabananira. Guys, nibimo password cyangwa se wibeshe password cyangwa se for example bayo gatoraguye ugasanga karimo password wikwirirwa wirusha gutanga amafaranga yawe. Guys, n'abatindiye rero ngeza kwihanganijwe ntabwo bimeze neza fresh. N'abatindiye ikintu tugiye gukora ngiye kubereka tuyifashisha kamera nkuko bisanzwe, kuko ngiye kuberekera kuri gatushe iri ku ruhande. So nkuko mubibona nyine iyi ni gatushe ya Airtel cyangwa se Itel, ariko nababwiye ngo iyi code ngiye kubereka cyangwa se utu tuntu tugiye kwifashisha aka gatrick na mbese telefone yariyo yose uzajya uyikoresha nta kibazo, biremewe. Bombere na mbere turayifunguye. Nge ntago ndibuze kwifashisha kuvuga ngo ndaza gushinga kubanza ngo nshiremo ngo ama password ngo ngirene ngo mbese kugira ngo tubanze ngo turebe. Ntago ndibuze kwifashisha ama password, no. Mbese ngo manze nyi setting ama password wowe nibirimo password uri kwinjira mu kintu ugasanga harimo password na message ibintu nk'ibyo, then na password iri muri hano muri screen, iyi code izajya igufasha. Byanze wakanda muri comment ukandika ukatubwira ko byanze, tuba twatanze ku na number kuri subtitle cyangwa se muri description za WhatsApp, wadusanga kuri Telegram. Mbese ahantu hari hose ukaza kutubaza impamvu telefone yawe biri kwanga cyangwa se idakora, tukagufasha mu bundi buryo kandi bikaza gukemuka neza nta kibazo. Guys, nkuko nababwiye rero, urabona iyi ni gatushe yacu, ariko reka tuze kwihuta. Iki code uzakanda ni iyihe? Uzakanda akanyenyeri urwego, sibyo nkuko bisanzwe tubimenyereye. Nyuma gukanda akanyenyeri urwego utukanda 0. Ikintu tugiye gukurikizaho rero ni utuntu tubiri tugahita twikomereza. Ubu iyo turangije nta yindi mibare turi gushyiramo, tugiye gushiramo akanyenyeri urwego gusa. Ubutaha aya magambo muribuka ko kanze nongere mbereke, muribuka ko kuri ya video ya mbere aya magambo ari yaje yandikamo do you want to clean all test data. Murayibuka iyo kanze yes, ubu byose nyine utufomata telefone niba karimo password zita zivamo, niba byagize ute. Iyi niyo code ya nyuma. Reka tubikore kujya mu sample wenda gutanago naberetse. Ese iyo wemeje ari aboro bigenda bita akanyenyeri urwego 0 akanyenyeri urwego. Ntago naberetse ngo iyo ukanze kuri yes birangira bite, bigenda bite, iformatwa ite. Urakanda yes, utegereze please wait. Urabona hejuru ngo ni deleting, ibintu nk'ibyo biri kwi-deleting nyine utuntu twose. None nirangiza irazima yongere yake nkuko musanzwe muzi telefone uko uyiformase bigenda. Ubirazimye utegereza yake. Yari itari gukoma cyangwa se itari kuvuga, ariko murumva ko irasoni. Izi touchpad zishobora kuba zitari gukora cyangwa se aya matushe karatushe zishobora kuba zitari gukora, zishobora kuba zitari ziri kwaka nka gutya nkuko muri kubibona, zitari ziri kwaka. Noneho wamara kuyiformata gutyo urabona ubu zirazimye zikaka, sibyo?
ibyo byose rero biza kugaruka n'ibintu byose byari byarabuze. Urabona icyo duhita dukora, duhita twemeza ku rurimi rwa mbere English, so twasoza tukemezamo Kigali ko niho turi mu Rwanda, nationality yacu ni iyi, capital nyine capital nyine umuki city, capital city ni iyi y'u Rwanda, Kigali. Twamara kwemeza urabona ko ubu ngubu biba bishatse kuvuga ngo ijiri vierge cyangwa se ijiri refresh. Nkuko mbibabwira nyine hari igihe usanga gatushe zitisubiza ku gihe, zitajya kushaka nk'isaha kugira ngo yisettingemo, yavamo battery bigahita bizana ibibazo. Ariko urabona twari saa 9 tugarutse saa 9, uvuga ngo nyine ihita isubira ku gihe ushobora ko kari kura no kutuntu tw'utunetwork ibintu nk'ibyo. Urabona abantu bampamagaye bose bavuyemo, abona hamagaye bambuze, ibintu byose bitabivamo. Gusa mbabwire ikitonderwa, nta ikintu kitavamo ni nimero zisevinze kuri simcard, ariko izi sevinze kuri ntuza kuri phone zivaho. Zisevinze kuri phone ho zivaho zivaho, cyo mukimenya. Ariko izi zo ku ntuza zo zivaho, zigumaho zo kuri simcard zigumaho, ariko izo kuri matushe zikavaho. So guys, niba ubona biri gukora, niba wabikoze bigakunda, cyangwa se wumva ukeneye kuzareba izindi update zacu cyangwa se izindi video zacu nkuko musanzwe mubimenyereye hano kuri YouTube, iyo ibintu nyine ubona biri seriye cyangwa se ari bizima, cyangwa se n'uburyo bwo gutera inkunga, cyangwa se mu kwifuriza bagenzi banyu nyine ineza, cyangwa se kubereka ko ibyo ari gukora nyine bakabikomeza, cyangwa se mu rwego kutabaca intege, ukanda like, share, comment, subscribe, ariko niyo ya mbere tu. Gusa iyo wumva nyine ukeneye no kwisharinga abandi, urasharinga nta kibazo. Natwe niyo mpamvu twabakoreye iki video ku bantu bose batabizi. Turabizi neza ko wenda tuvuge ko bazi Ikinyarwanda bo mu gihugu cacu, kuba batari bazi kano kantu ni benshi, no kuba wenda n'abakazi ni benshi. Reka tubifate gutyo, ariko byibuze ibi bifasha na wa muntu utabizi kubimenya, kandi nta giciro gihambaye atanze. Mwari kumwe na YouTube channel Jayima, video zacu nakagaruka. Murakoze, ciao.